Niba wumva muri wowe wifuza gusenga, egera hino dusenga Imana. Mana, turagushimiye, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye ko Data turi muri bake wagirira umugisha wo kugeza aya masaha tugihumeka umwuka w'abazima. Kristo, hari benshi bavuye mu buzima bwabo, kandi si uko hari icyo tubarusha, si uko Data hari uko dusenga kubarusha, si uko Data tugukurikira kubarusha, ahubwo Kristo ni ubuntu bwawe bwonyine n'urukundo rwawe byonyine byatumye tubasha kugeza aya magingo tugihumeka umwuka w'abazima. Turagushimiye ko ubana natwe umunsi ku munsi, turagushimiye ko uturengera. Kristo rero, ngwino twiyereke, ngwino twigaragarize Data we. Ahari amarira uhashyire ibyishimo, ahari ibibazo uhasubize Kristo. Reka ibintu byose tukwibazaho, ibibazo byose dufite mu mutwe wacu, ibyo tudafitiye ibisubizo, uri Imana ijya ibasha gusubiza cyane ibyo twe tudashobora gusubiza. Data, turakwizeye, turacyagufite ibyiringiro, uturinde gucogora, uturinde kubivamo. Turasenza muri kano kanya kugira ngo udukomeze, utubungabunge mu buntu bwawe. Kandi Kristo, rimwe na rimwe hari igihe ibintu biducanga tukumva tuzi icyo tubikoraho, rimwe na rimwe tukumva dufite stress nyinshi, rimwe na rimwe tukumva nyine ubuzima bwacu nyine buraturenze, kugira twumva tubuze icyo tubikoraho. Ariko tuzi neza yuko hirya y'ibyo byose, hirya y'ibibazo byose, hari Imana yo mu ijuru, hari Imana ijya yumva gusenga, hari Imana hirya y'iyi si yuzuye ibiteye ubwoba, hari Imana, hari Imana. So rero turacyakwizeye, turacякwiringiye. Watubwiye icyo dusabwa gusa ni ukukwizera, tukirinda kuva mu byawe. Rero utwambike imbaraga, udushoboze, kandi mu ntege nke zacu utuzahore. Kuko ijambo ryawe riravuga ngo ni wowe ujya uha intege abarambiwe, ngo kandi utabashije ukamwongerera imbaraga. Utwongerere imbaraga mu ntege nke zacu, kandi Kristo, aho intege nke zacu ziri, reka imbaraga zawe zihuzure. Urakoze bw'aka kanya, kandi urakoze ko ugiye gukora ibikomeye mu buzima bwacu. Kandi ikiruta byose Kristo, uduhe gukomeza kurushaho kukumenya, ndetse no kurushaho gusa nkawe. Kuko ijambo ryaravuze ngo mugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Uduhe gukomeza kugira umutima nk'uwari muri wawe, nk'uwawe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze kuri aka kanya mu izina rya Yesu. Amen.